Umuco ni inkingi ya mwamba. Abanyarwanda twese ukatubera isoko tuvomaho, tugasobanukirwa tudasobanya ibigwi n'amateka byaranze abakurambere bacu. Abitangiye u Rwanda tubona uyu munsi. Ntidukwiye kuba ntibindeba ngo turebera biwacu, batatira igihango hato tutazahinduka bavumbye ibibyi wacu. Ubwenge n'imbaraga umuhinde avane mu burumbuke, kuko ari cyo gihe. Mucyo dufatanye dusigasire umuco wacu, dusome ducurure umuco y'iwacu, kwimakaza indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda. Umunyarwanda yaravuze ngo ubika ubwenge mu nzu imwe, iherezo yashya bugahiramo. Ngiyi impamvu yanteye kugusangiza aya mateka. Abenshi bumva ntibasobanukirwe, abumbatiye ubuzima bwa bamwe mu bakurambere bagiye baba imvano y'umuco w'iwacu i Rwanda. Ibirari by'insigamigani, agahuga umuco, akandi umuco. Umufundi mu bwenge n'uburyo bwe abyaza ubutunzi bitangaza, icyo nawabura umuri wacu. Nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza aho muherereye hose, bakunzi b'amateka n'umuco nyarwanda. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Uyu munsi nanone ngiye kubagezaho umugani baca ngo arigiza nkana. Uyu mugani bawuciye wabonye umuntu wangirira ikintu ku bwende bwe nk'aho akizi, akakireka kikangirika. Nibwo bagira bati arigiza nkana. Wakomotse kuri Nkana ya Rumanzi mu Cyingogo Gisenyi hagana mu mwaka w'1600. Nkana ya Rumanzi wabaye imvano y'uwo mugani. Iwabo kavukire hari mu ishyamba rya Cyingogo ya Kageyo. Se Rumanzi yari umuhigi, akagira imbwa z'intozo cyane. Uwo mwana Nkana abyiruka akunda guhiga nka se, akica ibihura n'inzi by'imono n'izindi nyamaswa. Impu zabyo akazitura abatware bakamuha inka. Rumanzi amaze gusaza, Nkana azungura se aba umutware w'umuryango. Ariko muri ubwo butware bwe ntiyareka umuhango w'iwabo wo guhiga, arawukomeza. Ubwo hari ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera, ntiyareka umuhango w'iwabo wo guhiga, arawukomeza. Rimwe rero Nyamuheshera ajya Cyingogo gutanga ibibanza, aho muri iyo mugu baza kumubyukiriza. Haza inka z'ububyukurike nyinshi cyane zirimo n'iz'uwo muhigi Nkana. Nyamuheshera abonye inka za Nkana arazishima cyane, bituma baririza nyirazo. Abanyacyingogo bati niza Nkana. Nyamuheshera aramuhamagaza, araza ati nyagasani nditabye. Nyamuheshera ati ni wowe nde? Undi ati ni njye Nkana. Nyamuheshera ati kuva ubu nkugize umutahiza w'inka zanjye zose, nzashyira ino Cyingogo kuko nabonye uzi gufata inka neza. Nkana abyumvise arumirwa ati uyu murimo w'ubutahiza nzawushobora nte? Ubwo yabivugishwaga n'uko yakundaga guhiga, akabona ko atazabibangikanya byombi. Niko kubwira Nyamuheshera ati nyagasani by'ubutahiza sinabishobora, sinavukiye mu by'ubushumba, ahubwo nabyirutse ndi umuhigi mbikurije kuri data. Nyamuheshera yumvise ko Nkana ari umuhigi arishima kuko nayo yakundaga guhiga. Abwira Nkana ati uzabifatanye byombi, nzaguha n'imbwa zanjye kujya uzihigisha. Nkana agiye kubyanga, abandi bamurya kara bati emera bitagukorera ishyano. Nkana aremera, bamugira umutabazi n'umuhigi abifatanya byombi. Amaze kubyemera abwira abashumba bati muramenye inka z'ibwami ntizihonorwa, ntizishiturwa, ntizikukirwa nk'iza rubanda. Ubwo yangaga ubutahiza. Nuko Nkana yita ku buhigi bwe, umushumba arabwirengagiza, arahiga atura impu z'ibihuru n'imondo n'inzibyi. Nyamuheshera aramushima, amugabiza inka z'ibiti azivanga n'izo kwa se.
Bukeye Nyamuheshera mutumaho ngo azamuzanire inka z'ubushumba arebe uko zimeze. Nkana ararika abashumba ngo bazane inka zijye kumurigo. Abashumba barimura bazishurana amase yazunuye ibibero kuko zitahanagurwaga. Zigeze imbere ya Nyamuheshera arazitegereza arumirwa, biramurakaza cyane. Abaza Nkana ati izi nka zanjye wazigize ute? Nkana ati nyagasani n'ubundi nakubwiye ko iby'ubushumba ntabizi. Ibyo nakubwiye nzi n'ubuhigi kandi ubona n'inkujya nkuzanira. Nyamuheshera akomeza kurakara. Abari aho b'inshuti za rubanzi se wa Nkana bavugira icyarimwe bati nyagasani uyu mwana ararengana kuko ntazi iby'ubushumba. Inka ziwabonye ari nziza zigifite umubiri se yazisiganye kuko yari amaze iminsi mike apfuye. Bungamo bati ndetse zimwe zarashize zizira umukene, byongeye n'izasigaye ziri inyuma y'ibibi. Nyamuheshera ararakaruka. Ubu Nkana yari yazanye n'izindi mpu zo gutura arazitanga. Abari aho bavuga buke bati uyu mwana yigiriye inama, yirengagije ubushumba kandi abuzi. Ariko bitewe n'uko ubutaheza ari impingane, nuko Nkana atsinda ubutaheza atyo yikomereza ubuhigi bwe. Ngibyo ibyabaye akarande mu Rwanda. Baba bategetse umuntu gukora ikintu kandi bazi ko akizi akavuga ko atakizi, bati arigiza Nkana. Ubwo baba bavuga ko abyangiriye yabizi nka Nkana ya Rumanzi. Kwigiza Nkana, kwangirira icyo uzi ku bwende bwawe, kwirengagiza.